Muraho? Muraho neza. Mubonye ko mpageze? Yego, turagushimiye. Ni amahoro? Yewe wa muntu we, nta mahoro, ntayo. Nta mahoro, ntayo? Ntayo, nta mahoro. Ndabireba. Urandebera wa muntu we, uyu mwana wanjye maze igihe kinini mubuze, maze iminsi 3 nshakisha umwana wanjye, naramubuze. Ubwo nari ndimo mpinga ruguru iyo ngiyo mu nkuka, numva barampuruje bati: "Rukanka urebe." Ndaza niruka ngeze aha. Umurwa nahageze. Wa muntu we, birakomeye, have have yewe. Bamukuyemo Urebye ryari? igihe maze ntago mbizi, bampamagaye ubu nza niruka, urabona uko nzi uku. Urabizi, umaze igihe umpamagara nomero yanjye. Maze igihe nguhamagara wa muntu we. Nari Ntabwo mfite akazi kenshi. Rwose urakoze, urakoze Ndahageze, kuza. ndahageze. Rwose urakoze kuza. Aracyahumeka ariko? Reka da, nimba ahumeka ndabona bisa n'ibyarangiye. Gerayo ku ruhande gake. Yewe wa muntu we, reka, reka. None se Reka. mubyeyi, bimeze gute ibi bintu Reka. byawe? Ndebeye wa muntu we, ise aherutse gupfa mu cyumweru gishize yiyahuye, yitaye mu mugozi. Base wabo nuko wa muntu ubu ureba byaranshobeye, bakuru be barapfuye biyahuye. Ihangane, uko nahageze ndagufasha. Ntabwo mbizi ko buse ko mbaye incike burundu, ndi umupfakazi, abana banshizeho. Ubu se urabona biri bugenda gute? None se mubyeyi? Ubu se hari ukuntu wabigenza ukamfasha? Bo, ndabona agifite akuka gake cyane, ariko buretse ndagufasha, sibyo? Yego, mfasha, mfasha wowe kabyara we, mfasha rwose, mfasha ndebe ko akana kanjye ka bucura kanjye Hari abandi bantu nakabona. mu muryango wose baba bariyahuye? Yewe, bariyahuye benshi. Ise yariyahuye mu cyumweru gishije, base wabo bariyahuye, yewe na data bukwe yapfuye yiyahuye, ubwo n'abakuru be nuko. Dore Nabonye aka niko umpamagara nari rero, nsigaye. nabonye umpamagara ndahurura. Urabizi ko wanyoheje consultation 500,000. Yego. Nawe niyo mpamvu nahagurutse ndaza kukureba. Ni ukuri ngirira. Ntabwo njya mpemuka, wari consultation, nimara kumugarurira ibintu avuye ikuzimu niwe ugomba kunshimira. Yego. Hari ikibazo? Yego bambe, ibyo wanca byose nabiguha. Ubatera kwiyahura, ndebe ikarandi bagenda n'ibindi bintu bya karande, Yego. ngiye kureba. Yego, ngirira atarashirira mu mwuka. Reka nze ndebe, reka nze Ngirira. ndebe. Ngirira we, ngirira. Humura. Ngirira kabucura kanjye ndebe ko Humura, humura, wimukorakora, wimukorakora. Ayiwe. Wimukorakora, reka Ubuse nze ndebe. karagaruka? Humura, reka nze ndebe. Mbwira, mbwira, ndebera, ndebera uyu muzimu. Yenda nimba ari abarozi. Uretse Nimba ari ndabimenye, uretse abarozi ndabimenye. bandogera, ntabwo mbizi. Urutaro rwa nyarwanya mutazi nyamuzinda, jini kwa jini puissance, jini kwa jini babyeyi banjye, jini kwa jini nkuma huma huma jini jini kwa jini, nta mushobora venusite, nta muzimu unyunkanga, nta muzimu unyunkanga, jini kwa jini puissance passe nyene, jini kwa jini babyeyi banjye, muharure, muhure, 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 jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, bimurimo, bimurimo, jini kwa jini puissance passe nyene, jini kwa jini babyeyi banjye. Wese mubyeyi, abasaza bariyahuye nabo? Bariyahuye. Babaga mu gihugu, mu bihugu byo hanze? Bariyahuye, babaga muri Amerika, abandi bari i Burayi. Nuko numva barampamagaye. Umuryango wari ugushizeho? Ni burundu. Puissance jini kwa jini, hembe rya nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini. Garuka mwana wawe. Uyu muzimu ko mbona ari uwo mu marunga? Ayiwe. Baragutongereye, dore umuryango wari ugushize wari kunda mugarura. Ayiwe, wabigize neza Puissance. rwose. Puissance jini kwa jini babyeyi banjye, puissance ngo umuti wanjye nyamutazi nyamuzinda riniragwe, garuka, garuka ibuntu, garuka ibuntu, garuka ibuntu, jini kwa jini puissance, jini kwa jini babyeyi banjye, jini kwa jini, atambuka, atambuka, kandi muhaye kurama no kubaho babyeyi banjye, jini kwa jini mumuhe kumurama, jini kwa jini, sozo, sozo, jini sozo, garura uyu muntu, garura uyu muntu, garura uyu muntu, umuzimu wanjye, jini kwa jini babyeyi banjye, ndamutangira, ndamutangira igitambo, jini kwa jini puissance. Yaratarabyaraho? Oya. Yatabona umwana? Yari atarabyara, yari akiri mutoya. Imyaka ngaho ubu? Afite nk'imyaka 17. Yo. Yari akiri muto cyane. Yarangije kwiga? Yari atararangiza. Dore umuzimu uri kubagendaho, dore muraturanye, ni munsi y'igikari cy'iwawe, amaze kumaraho umuryango. Yababa data we. Reka nze ndamukwereka. Wamunyereka? Ndamukwereka. Munyereka, Hembe ryanjye, nyamutazi nyamuzina, jini kwa jini wagiye, ngiye gusubirayo, ariko ndashaka gusiga ngaragaje uyu muntu. Umunyeretse iwe. Garuka ibuntu, garuka ibuntu, nyamutazi nyamutazi, jini kwa jini babyeyi banjye, jini jini mu mugarure mu muhanda, agorora umwana wawe mubyeyi. Puissance, puissance, jini kwa jini babyeyi banjye, puissance, jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini babyeyi banjye, jini kwa jini, jini kwa jini sozo John jini bat puissance, puissance, nyamurunga, nyabirunga, nyabirunga, dore yagarutse, jini kwa jini, jini kwa jini nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini, jini kwa jini, niyo bakimurohora. Bari bamurohoye mu Bamurohoye kanya kare, nari natinze gashishe. kugira muhihangana nanjye Nta simahari. kibazo. Hembe ryanjye nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini, hembe ryanjye nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini babyeyi banjye, mumuhagurutse agaruka ibuntu, jini kwa jini, jini kwa jini nyamutezi, jini kwa jini, jini kwa jini. Zuka, garuka ibuntu, garuka ibuntu, garuka ibuntu, gere mubyeyi, gere ngufashe ibyo abantu mbabangariye. Jini kwa jini, nyamutezi nyamuzinda, jini kwa jini, nta mushobora venusiti, jini kwa jini, jini kwa jini, puissance pasa nyeri nyamuzi buryo unanya, jini kwa jini. Nuwabikweretse sinica, ariko namuha ikimenyetso, jini kwa jini, nawe akagaragara akumazeho umuryango. Garuka ibuntu, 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 jini kwa jini. Yo, gatangiye guhumeka. Wamubonye ko atangiye guhumeka? Yego mama. Ibyo wabibonye? Yego. Ahandi. Wabibonye, wabibonye? Haraje umwana wanjye, umwana wanjye. Yagarutse. Mama. Mwana wa uraje. Jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini. Mwana wa Nyamutezi nyamuzinda rwa rukara rwa bishingwe, jini kwa jini, babyeyi banjye, ku gatoro kanjye mwampaye. Puissance nyamutezi nyamuzinda, jini kwa jini, jini kwa jini, agomba kuba. Narakubuze mwana wa, waruncitse. Puissance, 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 mwana wanjye. Puissance. None uragarutse. Nyamutezi nyamuzinda, jini Ayiwe, kwa jini, babyeyi uragarutse. banjye, mundebere umwana, munsubize ubuzima, maze bampigure, mbabagire. Jini kwa jini, ntago ibitambo. Yego. Ugomba guhigura, urumva? Ndahigura vuba 5,500 vuba. Agomba kunyishyura. Oya, ndayaguha, ndayaguha. Yashake, Ndayaguha. Umugore umwana ndamugura. Ndayaguha. Kandi ariko unyereke uwo murozi wari Ndamushaka, ndava no mukweretse ubu. Munyereke. Reka Munyereke yo. tukagaruke. Gatsindwa yenda sha, icyo nzi cyo ntabwo ambanaho. Uranduzi, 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 ndinde wamenya? Oya. Uyu uramuzi? Mama. Ni Yego. wamumenye? Mwana wanjye. Wamumenye? Mwapfushije nde? Siraheli? Mwapfushije witwa Siraheli? Yarapfuye, yego. Na papa wanyu yarapfuye? Yego. Kandi bose bapfa biyahuye. Eh. Umuzimu kwicira abantu munsi y'urugo n'umugenzi wawe kwicira abantu. Yewe. Ngiye kumukumurikira. Yego. Ndamukwereka. Munyereke, munyereke. Ariko sinkorera ngo mpemuke, ahubwo ndagukiza mutsirike umwanzi wawe, mwibonere, ariko wirinde guhemuka no kuba wakutema umuntu bakagufunga. Urabumenya umwanzi wawe, kandi abapfuye barapfuye. Ariko mumenye. Uramumenya aho Mumenye. ndava Mujye namukweretse. mwirinda. Reka nze maze mbikwereke. Munyereke. Puissance, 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 puissance. Munyereke we. Puissance, hembe ryanjye. Yego we, munyereke. Puissance, hembe ryanjye, nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini, ababyeyi banjye. Mwana wanjye. Harya kitwa nde akakana? Ugarutse. Kitwa nde? Ubuntu. Mubyeyi, harya witwa nde? Alice. Alisa? Alisa se n'izina vuga n'irindi. Ninde? Ndashaka ko Mukambuguje. Mukambuguje Alice. Ndashaka kukwereka umuntu wawe. Munyereke. Urutonde naje urarureba. Ndarureba. Urabona ko nta kindi kintu kiriho. Kadushaka uyu muntu ukugiriye nabi kandi mukwereke. Puissance. Munyereke. Puissance, puissance, nguyu, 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 ndamushaka kumushika muzane. Yego mu. Jini kwa jini, nyamutazi nyamuzinda, mugaragaza uyu muntu maze nsubire aho naturuka. Watangiye kumureba? Wabitangiye? Eh. Wamubonye? Ndimo ndamureba. Si nguyu? Ndimo ndamubona. Si nguyu? Uzi ko ndi kumureba we? Ntimuturanye? Yewe. Muturanye? Uyu munyaguzi ko muzi. Uyu si Mukangwije? Ndamuzi Mukangwije, yo. Si nguyu? Kakubitwa n'inkuba. Ari munsi y'inzu yawe? Tu, yewe umva. Dore umuntu ukumariye Sha, umuryango. urabeshya. Dore wewe Urya ndye. ushinga mu rutoki. Oya, arya ndye. Nguyu ni ukumariye Ubuse umuryango. ntiyaramazeho nakabucura kanjye ntiyarakajyanye. Urashakaga iki mu muryango? Arabeshya. Umuryango wo kwa Alexander na Mbwira, Lisa, jini kwa nabivuze. jini, nguyu nivuge tu, nyamutazi iciramo kabiri. Tu. Bamubonye? Tu. Bamubonye? Ehe. Uko azamuka uramureba? Eh. Uko azamuka mubonye? Ndamubona. Musubize ikuzimu. Ndamusubizayo aka. Mureke mu mbaraga zanjye se, mushyire ikuzimu cyamugaragaze. Oya, nasubira ntazagaruke kuntwara. Ntabwo mwica, reka mutsirike, mbatsirike, jini kwa jini, babyeyi banjye. Ajyane n'ibye byose, ntazagaruke Sobera kundebera ariko wamenya umwana. umwanzi wawe. Singuye ngo ujye kurwana no kumutema, ariko ubonye wakwigenderaga mu buzima bw'umuryango wawe, urumva? Oh. Nkeneye gushimirwa namwe kuko mberetse ibyo mwakeneraga byose. Humura, humura. Mwana wa, humura. Si muganga rero, umuntu agukeneye wenda, undi waba ufite ikibazo kigiye gifite aho gihuriye wenda n'ubuvuzi bwanyu bwa gakondo, uwo muntu yababona ate, ko twebwe tuje dusanga murimo mugenda? Uburyo umuntu yambona rero, arampamagara nko kuriya mubyeyi yanyitabaje akampamagara. Nubwo amaze iminsi ampamagara ngo murebere ikibazo, yambwiye ko n'uwo yari afite wa nyuma yari yarangije kwiyahura, ariko mpageze akifite akuka, mukwibuze mumugarure. Narazwe ni umurage, narazwe mfite imyaka 6, maze kugira imyaka 44. Ni ukuvuga ngo nagira unyiyitirira, uzaba umbonye neza ko ngiye gusubira n'ubu ngubu mu mparwe. Uko naje niko ngenda. Uko yaje niko agenda. Uyu ni muganga, abamukeneye muramuhamagara kuri iyo nimero mubona twashyize ku kiganiro kugira ngo mwiyaranje niba mufite ibibazo bigiye bitandukanye. Igihe nitwa Junior, sijya muri migozi mpambira. Wa mugabo we, turagushimiye, ariko tunagusaba kuba umuntu yagusura wenda akakumenya byimbitse. Muzansure mu rugo, mfite urugo, mfite abana bane, mfite umugore, mfite abana bane, abahungu.